Wagiye. Mwamvuye inyuma sha, mwamvuye inyuma. Wabaye romantic, ukitwara neza. Ushaka ko niruka se? Basi basi. Manu, ubu nakabakubise. Iki? Wait, wait, wait. Meze uko. Ese ko muri kumva? Kuba murabona sinzi. Meze neza. Hello, nizera ko mumeze neza abakunzi banjye, amazina yanjye ni Muze nk'uko bisanzwe. Murabibona pe, ndishimye, I'm so happy, ndi kumwe na mugenzi wanjye Teta. Rero murakaza neza kuri channel yanjye Moza Rwanda, nawe ni mushyashya kuri channel yanjye. Mukore sub, share na comment, reka mbahe muhe umwanya abibwire. Hello guys, amazina yanjye ni Teta nk'uko Muhoza yabibabwiye. So, ngiye gukorera prank umucuti wanjye nyine, njye n'uyu Teta tugiye kumukarangira tumwiryeho, tumukarangira akanyobwa nyine, tubanze turebe ukuntu yitwara. Guys, ntabwo abimenyereye, azi nyine, azi ko tumutinya nyine, araza ko se ko baninyutse babikuye he. Guys, mudufashe muri prank tugiye kumukorera, turebe ukuntu nyine ari bwitware. Azi ko niba ngombwa twitonda. Turanamusomagura turebe. Guys, so nanga nyine reka tumukorere prank. Ese ko muri kumva? Meze neza. Meze neza. Utangiye kudutokesha se, hari se wabaye iki ko mbona wasetse? Ese se ni imbumburu? Ese wabanza ukatwumva. Wava se utanshyira kuri tele bazigura se? Ese waretse cyane kuri peke kuko twumve. Simumbura kuva ryari? Ahubwo se nibyo tutavuga. Telefone yanjye ni nziza. Ariko se waretse uri kwigira make, wambaye neza. Wabaye na mwiza. Uri imboga ariko. Uzikore gutya mwatuma mwereka. Ugira uti Iki ko mbona uri kubirakarira. Ese muri mu nta muntu ubamamaye. Oya, ni ukuri twaragutuye. Se wagiye. Cyangwa uba romantique basi. Navuga ko tuzi. Nterese telefone. Nterese telefone yanjye nigende. Aho wagiye Wumva rero iki? kwirinda none dukora abakobwa beza. Ese niba muri beza bakunda muri babiri se? Nta kibazo, uretse ko mbona. Rekura mu kuboko. Nyine twegeye. Se nk'uko utinya abakobwa bawe. Mpamvu utinya abakobwa bawe. Telefone yanjye ni Ay, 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 banza twumve. Na telefone yanjye Ese nigende. wagira kwigira gutyo, wagira uwa seri yanga kari kigali, wagira ko atari Ko ujya uhuya cyane wowe. Indaya se? Indaya se ni indi yakubwiye kuri indaya? Ntushaka unabere. Banyishyura. Manura ni Ko atari indaya, indaya kandi irazishyura ko ari indaya. Indaya se? Bari hano bantu baje. Wandi ushaka kumindurira moto mukabikora. Mudu se ni ibiki? Mpereza. Ako se waje, ntabwo turi inshuti zawe se, turagukunda kandi. Mpereza phone yanjye sha. Kandi tunagukumbuye ko. Ese Ese umwana bw'ama wagiye phone yanjye nyine. Telefone, waba twumva na kutari naso. Uzananye ibintu. Ntabwo uri kutureba, reba kiza, reba njyewe, reba umubona. Abakobwa beza. Ese reka ngo Wagira reka kugira gutyo, wawe ahubwo se uri Nta muntu ubantumye we. Ese nk'uko utinya abakobwa bawe. Ndabatinya. Baya. Abari babihamagara noneho wowe twakuzaniye wajya. Chéri wawe se n'ibiki, chéri wawe? Ariko waba turusha ubwenge. Reba muhoza ukuntu ateza. Banza undebe. Ese nimureba wenda kure. Chéri wawe. Mwese mbona muri kunshaka. Twese turagushaka, nabanze tumwe, banza turebe, gira ko kwigira gutya iba romantique. Cyane. Reka nigendere. Hagarara ariko. Ariko nawe Mpereza phone yanjye. uri muzima cyangwa uri muzima? Amafone yanjye nigende. Nyine uri muzima? Kandi ndabahonda. Wasaze se? Ahubwo kera Utinya ndabahonda. abakobwa. Are you crazy? Ndi kubabona baseke, ubundi wabahonda. Duhonda. Dukubita si ikibazo wagize, basi se kamwe nibwo kugaragara neza, si ubona ko Yabaye na cyiza muri muze. kuka. Ese wagumye aha. Oya, wigira amani, ugira isoni iyo tumubose. Mana yanjye. Nkukumbuye ariko. Reka man nigende. Ariko si Ese waba- Kuko umuntu abakomeza abakomeza Mana. Ni boga. Ntabwo mujya mwumva abantu bakunzwe. Mana we, afite n'amatuza. Arumva Ase waretse kuducika umwana we. Amagambo. Wandetse. Se man, baby, ntabwo uri kutwumva. Numva iki? Ntabwo wanyumva. Baby, ntabwo tugukunda, ntabwo wagiye. Mwamvuye inyuma sha, mwamvuye inyuma. Wabaye romantic, ukitwara neza. Ushaka ko niruka? Basi basi. Man, ubu nakabakubise. Iki? Wait, wait, wait. Man, ariko se waretse. Ukuntu muri kungira abantu. Waretse, man. Ariko ubundi wajya ninde ubara Basi watuyambiriye. Yesu we, ngaho tukubwire basi, ntabwo twongera tubabarira. Mumbwira iki shasha? Waje basi, guma tuhagusanga si waje. Mumbwira iki? Waretse, ubona tutari beza, tumusange hano. Waretse basi, reka tukubwire. Man, waretse, ntabwo tumukutwaze. Ese watwumvise? Basi. Ese ni ibingibi muri kumuhagarikira? Basi nta nubwo basi wanatuyambira. Kubera iki? Tuba turagukunda. Mfite chéri. Nese chéri wawe aturusha iki? Ahubwo se mwebwe mumurusha iki? Isimaya. Nicyo utabona. Okay, nari Mureke kumunyangiriza umwanya kanigenda. Basi nta Ukuntu kibazo, mumvanga. twari turi kugukorera prank. Yibikeze. Ko nyine kutugana. Ukarangira nyine. Wagiye reka nyine Ukomeje kiba kuba- romantique, wagiye kakwigira Akoze umwana. ko musigaye mushaka gufungisha abantu mu Tugufungisha se gute? Ubu se muracyari under age, man mwe. Ibyo ngibyo ntabwo Twaka cumi tubyitaye. na Ntabwo akora imyaka. Akora iki? Akora ubwenge. Ubwenge nibwo Ubu kuba. ni uburaya. Ese hano tutakubakana urugo, se wagiye Njye ntabwo ndi kubaka ariko. Ese basi waduhobeye ijya kuduha Mfasha kabiri. man, mfasha nyine nigende. waduhobeye basi. Se wagiye reka. Turakwinginze. Sha, Basi nawe wawe. Ese basi wamuhobeye nyine, basi muhobeye, basi muhobeye cyangwa basi muhakabye. Mundeke nigende. Nyine basi muhobeye ugende. Ubwo twari tugukoreye prank, basi ndabona ntabwo uri kuba romantique, ni agaprank Ugeze twari ubu ngubu mu turi cyaro gukoreraho nyine. Ubushinzi, ariko turakubonye, nta nshuti Kugira ngo dufite. mube mumbe indaya. Tukurebe. Oya man. Ubwo ni Ndaze uburaya. kuri wowe buraya ariko. Eh? Ubuhe buraya? Se ubwo munga mbega rupita. Nuko rupita, sawa rero, ubwo nyine kari agaprank kari akanyuze kora kugira ngo tukurebe. Ndabona nta n'umuntu yagufatirana, ushobora kuba ukunda chéri wawe. Yego sha. Mana bwanjye, ngaho mfashe hano. Gira gutya ukunde kugira. Mwamunyunguriye. Akira. Ese. Akira. Kanegere kwiyumvira imiziki. Sha, nawe dusoreje guys, prank yacu niyo tumukoreye umuhungu wacu. Shana kumukubita ibitovu byinshi si. Mana yanjye, mbakunda. Sha, aradushebeje guys. Bye bye, sub, share na comment. Share na comment. Birakenewe, mana ganje.